impundu, haleluya zinjira mu murwa, haleluya ndi hafi kujyamo, umunsi umwe nzawinjiramo, haleluya niko mvuza impundu, haleluya zinjira mu murwa, haleluya ndi hafi kujyamo, umunsi umwe nzawinjiramo. Urakoze cyane. Nitwa Kankiriho Darius, jyajya witabye Imana, akaba ari umukecuru wanjye, ndi umwana we wa gatatu, yabanje abahungu batatu, akurikizaho abakobwa babiri n'abandi bahungu babiri b'abahererezi, twara abahungu batanu n'abakobwa babiri. Biragoye kugira ngo umuntu yenda avuge ku buzima bwa jyajya, yuko niryo zina ubundi yari amenyereweho bitewe n'abuzukuru. Jyajya ni umubyeyi navuga udasanzwe, ufite amateka yihariye. Abo bana nk'uko nawe mbavuze, umusaza wacu yashaje tukiri bato, mu bihe byasaga n'ibigoye bitamworoheye, yuko twaba tukiri bato akeneye sapoti y'umugabo. Amaze rero kubura umugabo we, kandi n'aho twari turi, aho twari dutuye, hari ahantu naho hatoroshye, mu buryo rero byamusabaga kugira ngo akore cyane yorore abo bana. Nabo bari batarafatika, badashobora kwifasha nangwa ngo bagire icyo bamufasha. Afata inshingano z'umubyeyi w'umugabo, afata n'inshingano z'umubyeyi w'umugore. Njye mbona ntawabisobanura ngo abitunganye neza, avuge ukuntu yabigenje, ariko yishatsemo ubushobozi budasanzwe. Umwuga bakoraga wari umwuga wo korora no guhinga, nta bucuruzi bundi yakoraga, ntaki. Byamusabye imbaraga nyinshi. Numva nicyo mvugira ngo mu by'ukuri ntacyo umuntu yamunganya nawe. Dushyize no muri icyo gihe, biranashoboka yuko hari n'abandi baburaga abagabo bagapfusha abagabo. Muri icyo gihe akaba yajya gushaka n'ahandi akubaka urundi rugo, ariko yemera kuguma mu bana be, arabanambira mu buryo bw'umwihariko. Bakuru banjye bari barize, ariko aho twari twarimukiye tuvuye muri za Mororo tugiye muri Nkore, nta mashuri yarahari. Kandi jyewe mu buryo bw'umwihariko, data yari yarahisemo yuko nzaba umuntu wo kuguma mu rugo, nkakurikirana nkazaba umuntu wo kuragira no gukurikirana inka ze. Ntiyigeze ansobanurira impamvu yuko ari igihe yahisemo kugira ngo yongere afate muri abo bana, asige abari barize, bari baragiye mu ishuri, noneho atware jyewe ansubize iyo twari twaraturutse za Mororo kugira ngo njye kwiga.
yari afite rero ikintu cy'iyerekwa rigari, yari afite vision ndende ndetse isumbye cyane ya bamwe b'iki gihe muri twe. Yarebaga kure akagira igenamigambi rigari, atekereza uko abana be bazabaho. Iyo biza kuba nko muri iki gihe, ntakavuze nk'abantu bo twita entrepreneurs nangwa se abantu bubona bubaka inganda. Muri ibyo bintu bike yakoraga, ukuye gukurikirana korora, yenda no guhingisha kugira ngo abone ibitunga ibitworora. Ariko yagiraga umwuga wihariye wo kuboha ibitekwa. Abantu babaye mu bintu by'inka barabizi. Noneho abantu bagiye gushyingira, abaturutse impande n'impande hirya no hino bakaza bagatanga komande. Agakora uwo mwuga, agakuramo amafaranga, akagura ibimasa, akabyorora, byakura akabigurisha, agakuramo inyana. Inka ziza kororoka akora uwo mwuga. Ni ibintu rero byamusabaga imbaraga nyinshi, gukora mu buryo budasanzwe. Akomeza no kubanira n'urugo rw'umugabo igihe tukiri abana. Inshuti za data zirahaguma, ndetse n'amarembo ya data yari yaragize akomeza kubaho. Yajya aradukuza, nubwo jyewe nagize amahirwe yo kubana nabo umunsi ku wundi, yuko aho nigiraga hari kure, ariko igihe cyose natahaga mu biruhuko. Ndibuka afashe urugendo rwo kuva aho twari dutuye Bukanga aza Mororo, yagurishije ikimasa, akanga gufata amafaranga ngo ajye mu modoka kugira ngo ataza kuyangiza, akagenza ibirenge. Ntabwo ari ibintu bishobora gukorwa n'umuntu uwo ari we wese, keretse umuntu ufite intego ashaka kugeraho n'urukundo. Ibyo bigaragaza ubwitange yari afite kugira ngo tuzavemo abantu b'abagabo. Muri ibyo bintu rero byose, aho umugabo yamusize, tuza kugeza igihe cya UPC, barabirukana, ubutaka bwacu barabunyaga, bajya za Tanzania, bavayo basubira Uganda, aho bita mu za Mutukura mu Ruzinga, aho bakuru banjye bari bamaze nabo gukura, batangiye kuba abagabo, noneho batangira gufata inshingano z'urugo. Mu by'ukuri nabo nshimira yuko bagize uruhare, bamaze gukura bafata inshingano zo kugira ngo bashake nabo uko bafasha umukecuru wacu, nabo bagera ikirenge mu cyase. Aho ndetse niho na barumuna bacu bato bari bamaze kuba abana bageze igihe cyo kwiga, abashakira amashuri kugira ngo bige. Ariko yuko umwuga bakoraga wo korora basabaga kwimuka uko bukeye uko bwije, baza kwanga gusigara aho bari babacumbikishirije. Baravuga ngo baranga bakurikira ab'iwabo, nabo batakaza amashuri batyo. Ariko nta kuntu atari yagize kugira ngo nabo bige, bashobore kuzaba abantu nabo bajijutse nk'abandi. Jyajya rero ni umuntu waranzwe no gukora, ashaka ibintu kandi abigeraho. Ni umuntu wubatse urugo, ashaka inshuti. Ndibuka aho twari dutuye muri icyo gice cya Bukanga, iwacu hajyaga haba nka transit center. Abanyarwanda babaga bava muri ibyo bice, twari dutuye ahantu hagati, abajya za Koki n'abavino Zambara n'ahandi, hari hagati. Iwacu hari ihuriro, hahoraga huzuye abantu, abaharaye bugacya bakagenda, abaje bukira babwije bageze aho. Nitwe Abanyarwanda twari dutuye muri ako gace, ari ugasanga iwacu hahoraga abantu benshi cyane. Ikindi ni uko ahenshi, sinzi, ndagira ngo ushaka kuba ari ibintu biri mu maraso, sinakoze ubushakashatsi ngo mbimenye. Ni uko twese abenshi twashatse dusa naho dukuze, naho rero dushake. Nta mugore wigize rero umwana we, abana bose babaye kwa Jyajya. Jyajya wari urera abana babo,
akurikirana abo bakazana, mu buryo wasangaga n'uwashatse ashobora kumara imyaka ingahe aba kwa Jyajya atarajya mu rugo rwe ngo yibane. Usanga rero Jyajya agira urukundo rw'abuzukuru be cyane. Nta muntu mu bahungu ari n'abakobwa be, nta muntu Jyajya atahaye inka. Akaguha imwe ejo akaguha indi wamwitura, n'utamwituye akamwongera. Twese yaduhaye inka, turarongora aduha inka araturabira, tubyara abana araduhemba, kandi hafi buri mu bana be, cyane cyane yenda abahungu n'abakobwa, nta muntu umwana w'imfura watigeze aha inka. Abuzukuru bose bafite inka za Jyajya. Harimo abagiye bamwitura, hari yenda bari bataramwitura. Jye nayoberwaga naho yuko Jyajya inka zanjye ziteranye n'ize ziba mu zanjye, aho nkibaza aho akura inka bikanyobera. Ariko abantu yahaye inka ntibagira umubare wabo, ntiwashobora kubabara ngo bashobore. Ariko icyo ni ikintu cyagaragazaga yuko ari umuntu ufite urukundo rudasanzwe. Ikindi, yari afite ikintu cyo kwigira. Ugasanga ntabwo ashaka ikintu cyo gusabiriza, nangwa se kugira ngo wasanga Jyajya yikwishe. Kandi koko yari afite inka ze zitubutse. Nka se yajyaye inka bite, yabaga yifitiye amafaranga ye, akagurisha inka ugasanga afite amafaranga ku mweko. Jyajya niwe nabonye adashobora kuva iwe. Igihe cyose yazaga hano i Kigali iwanjye aje kwivuza nangwa aje kunsura, ugasanga afite amafaranga. Twagera ahantu ati nyura hariya ujye muri supermarket ngurira ibi ngibi. Jyajya se ko ibintu biri, ati wenda kugira ngo nzanire ibi ngibi. Yaza agahamagara buri mwana muhiki. Iyo nabonye bitari ibintu biri common, bitari ibintu bisanzwe muri iki gihe, ikintu cyo kugira umuco wo gutanga. Niba nanjye ngiyeyo sinashobora kuva iwe atagize ikinama, aho nakagize icyo musigira. Akareba buri bintu byose bijyanye n'ibitunze urugo, ngasanga yabiteguye, najya guhaguruka bakanshyira mu modoka. Rero sinzi ikintu cy'umuntu yavuga kuri Jyajya. Icyo dushimira Imana ni uko Jyajya yabayeho kandi agakora ibintu bikomeye cyane mu bihe bigoye by'ubuhunzi. Yaraye ahayagiye. Imana irahamurindira, aratworora turakura, yasubira mu gihugu cyamubyaye. Naho atashye, ni umuntu wagize ubuzima bwiza muri izo mvune n'akazi kenshi. Jyajya ntiyigeze arwara. Jyajya arwaye mu myaka nk'itanu ishize, nibwo yatangiye kujya agira intege nke, ariko atari intege nke cyane, akaza kwivuza. Nibwo baje kumusuzumamo basanga afite ikibazo cya puresha. Ni nayo ndwara isa n'imujyanye, nta yindi ndwara yigeze arwara. Twaramusuzumishije, Jyajya yari muzima. Jyajya ni umuntu wari wagiraga memory ikomeye cyane, wagira ngo ni isomero. Ibintu bye byose, ikintu ushaka wajya kukibaza Jyajya. Ni umuntu wahozaga ubwenge ku gihe kandi afite gahunda. Ni umuntu wangaga akajagari, ni umuntu wangaga rwaserera. Jyajya akagira isuku mu nzu ye. Ashaje, icyansi cye, sinzi n'abantu bato ko hari umuntu wamurushaga isuku yo ku ruhimbi. Ku bantu bakunda kunywa amata yo mu byansi y'umwitiro, nta hantu bashobora kunywa amata ahandi uyegeranyije no kwa Jyajya. Rero yari umuntu w'umunyesuku, ufite ibintu bye biri kuri gahunda, wanga akajagari, ibintu bye ugasanga birateguye hirya no hino. Agakunda iterambere. Aho ibintu biziye bya televiziyo, ni umuntu umwe wabanje kugura televiziyo, ashaka amashanyarazi y'imirasire y'izuba.
namubwira se jya agira ibintu uzabishobora, avuga ati nzabishobora. Ibyo twaba twaramwunganiyeho, ariko jya afashe inka yarayigurisha 600,000 niba nibuka neza. Ahandi twamwongereyeho kwari ukumwongera, ariko wageraga kwa jya akurikiranaga gahunda za leta nk'umuntu uri mu mujyi ahandi. Ikintu kijyanye niwe muntu wajya gutubwira amakuru y'abantu b'abavandimwe bari i Burayi, abari za Uganda, abari hehe, jya yabaga ari updated umunsi ku wundi, yabaga afite amakuru. Rero dutakaje umuntu w'ingenzi ukomeye cyane, umubyeyi wagiraga urukundo kandi wacyahaga abantu abashyira ku murongo. Jya ntabwo bashobora kumutunguza gahunda ngo azakwemerere, nawe mumubwire ikintu ngo ashe kugifata gutyo ngo arashaje. Ugomba kumusobanurira impamvu, akumva impamvu yabyo. Kandi ikintu yabaga atemeye, ntabwo ari umuntu ushobora kubindikiranya ngo uvuge ngo ibi ngibi. We ntabwo ari wese wejyajya. Yari afitemo rero ikintu cya leadership, yari afitemo qualities za leadership, akagira management style zihariye, akagira ishyaka, ariko cyane ikintu cya self reliance, ikintu cyo kwigira cyari ikintu gikomeye cyane. Rero sinzi niba mu bana asize niba hari uzashobora kumujya mu kirenge. Twari tukimukeneye kugira ngo ibyadukoreye natwe dushoboye kumwitura, ariko ku bwanjye mbona agiye yihuse. Nanjye nari mfite imigambi myinshi cyane kugira ngo muri iki gihe agezemo nanjye zakigendemo neza, nyimusindagizemo. Haba igihe cya ndinda data, hakaba n'igihe cya ndinda mwana. Yarageze rero mu gihe cya ndinda mwana, natwe twagombaga kubigendanamo neza nawe, kugira ngo ineza yatugiriye, ubwitange, natwe tubumwiture. Ariko Imana siko ibikunze, iki cyari igihe cyo kugira ngo atahe. Icyo nasaba rero rwose ni uko tuzagerageza kumukunda no kumwubaha, ni uko twakora ibintu yakundaga, tukaba abantu b'abagabo, kugira ngo urugo rwe rugumeho. Nkeka ko aribwo tuzatumuhesheje ishema n'icyubahiro n'agaciro. Jya tuzahora tumwibuka, turamukunda, kandi ntabwo tuzamwibagirwa. Tuzagerageza kubanira abantu be bose b'inshuti ze. Hari abantu yari afite amarembo yabo, hari abafite amarembo ye, hari inshuti ze. Ariko ikimbabaje cyane ni uko hari abana be bari Uganda, bitewe n'ibihe turimo, ntibamushyinguye. Abavandimwe be cyane cyane abavukana nabo, abenshi imiryango yabo iri Uganda. Ubwo rero ibihe nibidukundira, tuzagera kongera kubana n'umuryango wa Jya aho atari, kandi tubwira abantu bose ngo bakomere. Nk'umuryango n'abana ba Jya turamuzi, ariko hari abantu benshi nzi bari inshuti ze cyane kuturusha. Nabo rero bakomere, bihangane. Imana yo mu ijuru ibakomeze, ibahe ihumure, dukomeze kugera mu kirenge mu cya Jya. Ndabizi yuko ijuru yararikoreye. Hari iwabo aho batuye, umuhungu yahubatse urusengero. Nzi ko Jya yatanzemo inka ze mu ruhare rwo kubaka ruriya rusengero. N'ikindi, Jya yarakijijwe, asize umuryango wamenye Imana. Abana be bose ni abakozi b'Imana, ni abavugabutumwa, ni abapasiteri.
ndizera yuko Imana izadufasha kugira ngo uwo muryango ukomeze gukora ibyatuma bihesha Uwiteka icyubahiro, naho Jyajya we yakoze ibyo yagombaga gukora, yarwanye intambara nziza, yarinze ibyo kwizera, ibisigaye yarabikiwe ibihembo mu ijuru. Jyajya rero Imana imuhe uruko udashira. Yesu ashimwe. Mpagaze hano, amazina ni Hope Kwishanyu. Mpagaze gushima Imana. Ndashima Uwiteka kuko twebwe tukiriho. Nubwo umukecuru yapfuye, ariko Bibiliya iravuga ngo tujye dushima Imana mu bibi no mu byiza. Rero mpagaze hano nshima Umwami Yesu ukiturinze twebwe tukaba tugihari. Ndashima Umwami Yesu kubw'uyu mukecuru wacu uvuye mu isi. Imana niko yaciyemo. Bibiliya iravuga ngo tujye dushima Imana mu bibi no mu byiza. None ndashima Imana ku bwa Meburo kuko avuye mu isi cyane, akavamo ari umurokore, yarakiriye agakiza. Nabyo ndabishimira Uwiteka. Ndashima Imana kuko Imana iciyemo gutwara uyu mukecuru akaba ari twebwe, akaba dusize ariko atari twe tumusize. Iyo hakabayeho umubabaro usa ngo niwe upfuye, nitwe dupfuye, akaba ari we uduhamba, ariko ndashima Uwiteka kuko ari twebwe tumuhambye. Ndashima Imana kubw'uyu mukecuru yagize neza. Data yapfuye tukiri abana batoya, ariko araturera, ntitwigeze twandagara, ntitwigeze tumenya ubupfubyi. Yarahagaze aba umugabo, araturera neza, turakura. None ndashima Imana yuko Imana itugiriye neza, abana be bakaba ari bo bamuhamba. Ndabishimira Uwiteka. Kandi ndongera gushima Imana ku bwa Dariyasi, yagize neza. Atariyubakira, yabanje kubakira nyina, na nyakatsi itaravaho mu Rwanda, ariko we niwe wabanje kubakira nyina, amukura muri nyakatsi aramwubakira. Dariyasi wagize neza, urongera uravuga uti ibi ntibikwiriye, urongera uramwubakira. Yarwaraga ukamuvuza. Ndagushima nawe n'umudamu wawe Aneti, mwagize neza. Meburo nta kintu yigeze ababurana, ntabwo apfuye ngo yishwe n'umukeno. Ibyashobokaga byose mwabikoraga. Yarwaraga mukaza mukamwakira mukamuvuza. Ndabashima Aneti, ndagushimye kuko ntabwo Meburo wigeze umwiganya. Yarazaga akaza akaba umubyeyi, akaza akicara aho ngaho ukamurwaza wibari. Afatanyije na Dariyasi mugirira neza umukecuru. N'igihe cy'imiti yabaga ari mu rugo, imiti yarashiraga mukayizana. Imana ibahereza umugisha kubw'ibyo byose byo mwakoze. Yesu abagirire neza. Ndabashima kuko umuntu kuzika umuntu si ukumuzika yapfuye, uretse umuntu muzika ahagaze. Rero mwamugiriye neza, ntiyigeze yifuza. Nge nazagayo, nge nta kintu navuga ngo nakoreye Meburo, ariko mwebwe mwarabikoze. Ndabashima kuko mwagize neza, mwamuzitse agihagaze. Abana be mwamugiriye neza, abo mu rugo Eliyabu, Godifure, bose ntabwo yigeze abura abana bararana nabo. Nduhura, Mutsigazi, mwese mwagize neza. Rero ndabashima kuko nta kindi cyo gukora uretse kubashima. Imana ibahereza umugisha kuko umukecuru wacu apfuye ari nta kintu yifuzaga, uretse urupfu rwonyine rumuvanye mu isi rukamujyana, ntawe utangira umunsi. Rero umukecuru Imana imuhereza iruhuko ryiza. Yesu abagirire neza. Ikimbabaje nuko mvugira kure gusa, kuvugira ku isima, ariko jyewe nahahagaze, ariko ubwo Imana niko yaciyemo. Yesu abagiheza umugisha. Rero ikimbabaje cyane ni ukureba ngo sinshoboye kubaho mu guherekeza uyu mubyeyi wacu. Iminsi itari ya kure twaravuganye, aramaze ati ariko nimpfa
uzaza kumpamba ko ndeba ibihe byabaye bibi. Namwana se wavuze kuza gusura ahubwo, kuko n'abazaguhamba ntuzabamenya, kuko abapfuye ntacyo baba bazi. Nahubwo kadusenge ngo ibihe biraza kuba neza, inzira zibeho, nzaze ngusure. None icyo kirambabaje cyane kureba ngo nari ngifite muri gahunda kuzaza nkamusura, twaganira nkamureba. None icyo gihe Imana niyo yabyemeye ngo nzamubone, ibyo nabyo ndaza kubyemera nk'uko byabaye. Kandi rero nk'uko namubwiye nyine, ntabwo sinanamusezeye kuko sinari nzi igihe cye, nk'uko Imana ibiduhisha cyane. Sinari nzi igihe cye cyazagendera. Darius yamamagaye ejo bundi ambwira ko areba atameze neza, kandi koko ko igihe kigiye. Ubwo niko twabifashe, twarababaye, ariko Imana izabidufashamo. Rero ubwo ndongera kongera kuvuga ngo Imana yamuduhaye ntabwo itusize twenyine, nabwo iduhaye umwuka wera ngo ugumane natwe, iduhaye abamarayika ngo baturinde dusohoka twinjira, kandi ngo baduhumurize. Rero ubwo nenda kubaha ijambo ryanditse muri Revelations 21:4 uvuga ngo amarira yacu yose azayaduhanagura, kuko nta wundi waduhanagura amarira. Yesu we wenyine azaduhanagura amarira, kandi kuko we yatsinze n'urupfu, yararutsinze kumenya ngo igihe kizagera uyu mubyeyi wacu ugiye n'abagiye mbere ye ndetse tuzababona. Kuko icyo dushimira Imana no kugira ngo agiye azi Imana, agiye yarayemeye, agiye atanga ubutumwa. So ibyo ngibyo igihe nikigera tuzahura nawe, tuzamubona. Kandi irindi jambo nenda kugira ngo ridukomeze ni riri mu Abasesalonika cya mbere chapter 4 kuva ku runyiri rwa 13 ku 14, ngo abapfiriye muri Yesu bazazuka. Yesu kuko Yesu umunsi Yesu yaje, abapfuye bose abapfuye baramwemeye bazazuka. Kandi natwe bazaba tukiriho wenda cyangwa se twaranapfuye, natwe tuzahura, ko twese tuzaba turi mu ijuru. Kandi icyo gihe umunezero w'abagiye bose n'abazaba bakiriho, twese n'abazaba bakiriho, twese tuzahurira hamwe, ishimwe rizaba iry'Imana. Icyo kiraduhereza kwemera yuko twese dufite kwemera Imana, ntituzaburane n'abacu bagiye kandi bari barayemeye. Ikindi ni muri Psalms 34:18 rivuga ngo Imana iri hafi y'abababaye. Rero natwe muri iki gihe Imana iri hamwe natwe. Abababaye mwese mumenye ngo ntabwo muri mwenyine, muri hamwe n'Imana. Kandi Imana izagumana natwe ibihe byose, kugera aho tuzongera guhurira n'abacu bose batuvuye ku maso. Rero bavandimwe, inshuti, Imana igumane namwe, kandi yongere kubakomeza gusa natwe ubwo tuzongera kubabonana. Kandi ko twongera gushimira Imana no kuyisenga ngo ibihe bibe turimo nabyo bizashire, kuko nta kinanira Imana. Bizashire, twongere tubonane. Ibi byose mbasigiye Yesu agumane namwe, kandi natwe agumane natwe kugeza aho tuzongera kubonanira. Imana igumane namwe, kandi bongere kubongera umugisha. Amina. N'abavandimwe bateraniye aha, mwakoze kuza. Jyewe amazina ni Flavia zirimo abagabo, umwana muri uru rugo. Rero uyu munsi ni umunsi mukuru cyane, kandi ni umunsi wo gushimira. Rero muri byose ndenda kubanza gushimira Imana. Imana yabashobosheje kugira ngo mwe mwageza mwese muri ibi bihe biturimo, ariko mwese mukaba mwaje. Imana ibahera umugisha. Kandi uyu munsi ni umunsi mukuru kuri twe twese,
ku bw'ahajya nk'uko benshi bamwita umubyeyi wacu waruhutse kuva muri iyi si. Ndenda gushimira Imana mbere y'igihe mbere ya byose. Yesu nashimwe. Bashuje mu izina ry'umwami wacu Yesu. Nitwaga Kubera Yabu, umukecuru washaje ni mama n'uwibyara rye rya gatandatu. Ariko ikintu ushima Imana mbere y'ibindi byose bibaho bijyanye n'imyaka mfite n'ibyo mbonye kuri iyi si, mbonye ababyeyi babyara abana babo ejo bakabashiraho, bamara kubashiraho ugasabona bashaje nabi. Ariko ikibanze mbanje gushimira Imana nuko uyu mukecuru avuye mu mubiri, abana bakaba ari twe tugiye kumushyingura. Ikindi nshimira Imana cya kabiri, umukecuru agiye yaragifite imbaraga. Hari ibintu rero abantu batitegereza ngo bakurikirane bakore ubushishozi barebe. Nta gihe umuntu w'umubyeyi ubyara abantu ufite umuryango ungana utya abura kuhora awuryoheye. Umukecuru yari aturyoheye nubwo yari akuze, ariko uteze ngo umuntu ashiremo uburyohe bwo kugira ngo abantu bumve bavuga bati uyu muntu rwose akwiriye gupfa, hari igihe apfa yamaze kuva mu byiringiro by'agakiza. Umukecuru yari akijijwe, yabashaga kujya guhaguruka mu rugo rwe akajya gusenga, yagera ku rusengero agasenga akongera akamanuka akagera iwe mu rugo kandi urusengero ruri bugufi. Ariko hambere aho ingufu zigiye zimushira, yatangiye kunanirwa kujya gusenga. Amaze kunanirwa kujya gusenga, yakwirirwa mu rugo, waza wahamusanga basanga byamuteye agahinda. Ngiye gutera imbone neza ndavuga uyu mukecuru ejo uko agenda atakaza imbaraga, azananirwa no gusohoka mu nzu, narangiza yirirwe mu nzu agere naho kunanirwa kuva mu cyumba cye, usanga aricujije. Ejo niho usanga abantu rimwe na rimwe kubera umubiri wabagarutse ukabababaza, ugasanga umuntu avuye mu byiringiro yarangiza agafata akizera Imana kandi yitwa umukristo. Ariko jye nshimira Imana yuko ashaje yari akibasha kwisohora mu nzu. Ikindi cya kabiri, yari akibasha kugira imirimo yikorera ijyanye no kuri we. Ibyo rero mbishimiye Imana yuko avuye mu mubiri yari agifite izo mbaraga. Ubundi uko abantu batinya gupfa, ariko ubundi Bibiliya iratubwira ngo ntitukamere nk'abadafite ibyiringiro. Umukecuru kuba avuye mu mubiri, tugira amahirwe, waba uva muri muto waba uva muri mukuru, icy'ingenzi ni ukuba ufite ibyiringiro by'ejo hawe hazaza, warangiza ukumva Imana iri kumwe nawe kandi igomba kugirira neza. Data yapfuye muri 77, hanyuma uyu mukecuru araturera. Ahantu twari dutuye mu banyamahanga, ariko ari abanyarwanda kimwe natwe b'Abahima. Ariko uyu mukecuru yabashije kubana nabo, kandi burya Abanyarwanda n'Abahima bagira imico itandukanye. Abana nabo tukajya tubona aganira n'abo Bahima, tubasha guhana inka, abasha kuduhahira inka, tuvaho turakura, araturera. Muri make yari umukecuru w'indashyikirwa, abasha kutubanira, turuhiraho dukura, turabagabo turibanira. Tumaze kwibanira, ariko nawe mu bintu nk'umuntu wari mu muyoboro w'ibyo bintu wakuze azi tekinike, kuko burya iyo umuntu ari umunyeshuri yize akura azi gukora akazi, niba ari aka leta niba ari ake. Ariko noneho iyo umuntu nawe atize kandi akaba yarakuze ejo hashize hazaza hacu he mu gihe cyashize, hari umuco n'uburere yabaga yaratojwe, akamenya kujera ibintu byiwe, yarangiza akanabikurikirana, nyuma yaho akamenya uburyo yabibyaza umusaruro. Umukecuru buri kintu cyose yari azi kukibyaza umusaruro, akabasha kubungabunga urugo aho data apfiriye. Rero jyewe amaze gukura, amaze kumwitegereza, namwigiyeho ibintu byinshi. Maze kumwigiraho ibintu byinshi bituma nanjye nkora nyiri mutoya. Maze gukora naruhiye kujya kuba mukuru, naramenye uburyo bwakwinjiza amafaranga mu rugo, kubera yuko nagiye mbyigira ku mukecuru. Ngiye kuvuga buri kamwe ku gahunda z'uyu mukecuru,
ni ibintu bidasanzwe. Ariko ikintu nshimira Imana nuko avuye mu mubiri yari akibasha guhaguruka, yari akibasha gusohoka mu nzu, kandi tukaba tumuherekeje. Yewe ku ruhare rwanjye ndababaye nk'umuhungu we, ariko ndanishimye nanone yuko atageze aho aterurwa ngo ajye kwanikwa ku zuba. Ibyo rero ndabishimira Imana. Mu ncamake wenda nizimbye mu magambo kugira ngo nkunde kuvuga cyane, no kugira nimbona kandi kanya nkongera nkavuga, ejo bundi tumushyingura nabwo nzashima Imana. Ariko ndanezerewe ko umukecuru wacu avuye mu mubiri, twe nk'abana be tukamushyingura ubundi mu buryo bukwiriye. Iki nicyo gitaramo cye cya nyuma, dukwiriye gushima Imana tukayihimbaza yuko tumushyinguye, kandi tugatambutsa amashimwe bijyanye n'uko umubyeyi wacu aruhutse, ari umukristo kandi akaba aruhutse neza. Imana rero Imana ishimwe. Ndabasuhuza mu izina rya Yesu. Nitwa Muhumuza Patrick, ndi umuhungu w'uyu mukecuru washaje Meburo. Ni ukuri Meburo yatubereye umubyeyi mwiza. Twagize ibyago dupfusha data tukiri bato, ariko ntabwo twigeze tugira ubupfubyi bukomeye cyane, kuko we yasigaye akatubera umubyeyi. Impanuro nyinshi, iyo abana ari batoya twarakosaga kenshi, ugasanga kenshi yagize ikibazo, ariko akaduhana. Gukira yaragishoboye no gukubita, ndetse akadukubita ibiboko, ariko ibiboko adukubitaga ntabwo byari ibyo kutwanga, uretse yuko yabaga adutoza kugira ngo natwe tuzabe abagabo nk'uko twabaye abagabo muri iki gihe. Ni ukuri rero yatubereye umubyeyi kwere, kuko n'uyu munsi ndabyemeza. Ntabwo nabura gushimira impanuro ze. Mukade Meburo njyewe yambereye n'inshuti, si umubyeyi gusa, yambereye inshuti. Burya yarampaye nk'inshuro ebyiri. Ubwo rero umuntu ukubakira akabanza kukwigisha ubwenge, akazageza igihe cyo kukubakira ukaba umugabo, kugeza n'uyu munsi yari akitubereye umubyeyi. Nta kundi nashobora kuvuga uretse kumushimira gusa. Agatanga rero atangiye kurwara, byakomeje kudutera agahinda. Buri gihe cyose nakundaga kumuhamagara nkamuvugisha. Rimwe tuza kuvugana, arambwira ati iyi ndwara ndwaye noneho ahantu hondi icyo nzi cyo ntabwo nzava hano, ahubwo mutangiye gutegura iby'imva, ati kuko ndabona nazagaruka. Numva binteye agahinda cyane, nibwo nafashe n'umunsi ndavuga ko njye kumusura. Ngeze i Kigali nsanga ari kwa muganga, ariko agahinda nagize cyane nuko nashyitseyo nkasanga atakivuga. Ariko nanone nkongera gushimira Imana, nubwo dufite agahinda yuko yashaje, ariko kuba dushoboye kuba twe tumushyingura atari we udushyinguye, rwose ndabishimira Imana. Kuko buri muntu wese uriho kuri iyi si ariho atazabaho igihe cyose, kuko buri muntu wese aba afite igihe cye. Ariko dushimira Imana yuko igihe cye agikoresheje neza kugeza uyu munsi. Tukaba tugiye kumushyingura atari we udushyinguye, kandi akaba asize abana be bose nk'uko yababyaye. Nta muntu n'umwe wigeze amutangira kugira ngo ashyike mu kuzimu. Agire n'umunezero, Imana imuhe umugisha, kandi imuheze uburuhuko budashira. Yakoze kurote banza ushyireho numva uko mvuga. Nitwa Katete Alexia. Meburo ni anti wanjye, ni umugore wa data wacu. Nababajwe n'urupfu rwa Meburo cyane, atari uko ntafite ishimwe y'uko Imana yamuhaye iminsi rwose yo kubaho, ariko yadutunguye ku buryo indwara yari arwaye ntago twabonaga ko ari iyo kumwica muri iki gihe, ariko nk'uko Imana aba ari izi umunsi n'igihe, iyo yamutwaye mu gihe cye. Ariko twebwe twatunguwe
niyo mpamvu byambabaje cyane. Meburo yari umuntu ukunda abantu, akagira inshuti nyinshi. Ku giti cyanjye Meburo yari inshuti yanjye, niwe muntu wajyaga unyibuka akantelefona yaba ari mu Mutara, akambaza amakuru y'abanjye, akambaza uko ameze nawe akambwira uko ameze. Yagera i Kigali niwe muntu wa mbere wabanzaga kumbwira ati wamenye ko naje i Kigali, ati ndarwaye. Nanjye nkakora ibishoboka nkamugeraho, ariko byambabaje cyane. Ejo bundi ku itariki 11 kuwa gatanu w'icyashize, niriranywe na Meburo kuva saa moya ya mu gitondo kugeza saa moya ya nimugoroba. Sinari nzi ko yansezeragaho, kandi nta nubwo yari arembye. Tuririranwa, turabona umwanya uhagije wo kuganira, mbwira amateka ya kera. Meburo yari inshuti yanjye ku buryo akantelefona akambwira ati wamenye ko naje, ati ntekera bya bindi, ati bya bindi ubinzanire, ndumva ari byo nshaka, ndumva ari byo byamfasha. Twari tubiziranyeho ibyo namutekeraga, nkamusura yaba ari kwa muganga. Yari inshuti yanjye. Nicyo kimbabaje ko agiye nta rindi rurede ko agomba kudusiga, kuko ntago yari arembye pe. Ariko nk'uko Imana ari iduha kubaho, ikabiza umunsi n'igihe, iyo ntago itungurwa, ariko twe twatunguwe. Icyo nshimira Imana rero, Meburo yagiye ari umukiranutsi, yagiye yaramenye Imana. Ntabwo rero tubabaye nk'abadafite ibyiringiro, kuko tuzi ko tuzongera kumubona. Turashima Imana rero yamuduhaye mu gihe twari tumaranye nawe. Turashimira Imana ko yamunejeje, ikamuha abana, ikamuha abuzukuru, ikamuha abamurwaza, ikamuha kugenda anyuzwe yuko ntacyo abana be batamukoreye. Turashima Imana rero ko Meburo yatashye neza, nubwo yatwihishe tutari tubyiteguye, ariko ntago yagaraguritse, ntago yababaye cyane, yagiye nk'umukiranutsi. Imana yamugiriye neza. Meburo rero ruhukira mu mahoro, kuko natwe niyo nzira tuzagusangayo. Uwiteka gutuze heza, Uwiteka kwishimire. Guhe iruhuko ridashira. Imana ishimwe. Mbanje kubaramutsa mu izina rya Yesu. Uwiteka himbazwe. Ndabanza gushimira abari aha mwese badutabaye. Imana ishimwe. Ndashimira inshuti n'imiryango, ndashimira abavandimwe mwese mwadutabaye kuri uyu munsi. Uwiteka himbazwe. Ndashima Imana rero kubw'uyu mukecuru wacu washaje. Icyo mbanza gushimira Imana, nubwo uyu munsi tutakabaye dushima, uyu munsi twakabaye turi mu marira, twakabaye turi mu gahinda, ariko ntabwo tugiheranwa n'agahinda nk'abadafite ibyiringiro. Niyo mpamvu dushima. Uwiteka himbazwe. Imana ishimwe, kuko Bibiliya iratubwira ngo mu bibi no mu byiza dushima Imana, kuko Imana niyo gushimwa. Imana ishimwe. Kandi ndashima Imana kubw'uyu mukecuru wacu watabarutse. Imana ishimwe. Nubwo yashaje, ariko yasazanye ibyiringiro. Hari abandi bashaje mbere batabibonye, batabigezeho, ariko wenda ndashima Imana yuko yasazanye ibyiringiro, agasaza akijijwe. Ibyo rero nabyo ntabwo twabura kubishimira Imana. Imana ishimwe. Ni umukecuru watureze,
gusoza wivuge. Imana ishimwe. Ni umukecuru watureze, ni mama twabanye neza, yaratureze. Ni umukecuru wakundaga abana, ni umukecuru wateteshaga abana. Rero ntabwo tuze kubabara kuko turamubuze, ntabwo tukiza ngo tumusange, ariko Imana ishimwe ko tumuherekeje nk'umuryango we. Abaye hari umwe yaherekeje muri twe yakabaye asigaranye agahinda, ariko ubwo ariko twamuherekeje tukaba duhagaze aha tumuherekeza, ni byiza, tugomba kubishimira Imana. Rero Imana ishimwe ko twashaje neza, ko tumuherekeje. Ntabwo nabibwiye, nitwa Bayinomugisha Aida, nari umukobwa we mu bakobwa asize. Imana ibamire. Nitwa Mutambaneti, ndi umukazana wa Jajya. Kuvuga kuri Jajya rero numva bigoye. Jajya yari umubyeyi mwiza, Jajya yari umukristo, yari umuntu usenga. Jajya yatubereye byose mu buzima bwacu. Kugira ngo tubone amagambo tumuvugaho, sinzi icyo namuvugaho, nuko yari mama. Jajya twabanye igihe kinini, kenshi yabaga ari hano, yakundaga abana banjye. Jajya amateka ye nanjye ni maremare, twaganiraga tukuzuzanya, ibyo nashaka nkabimubwira. Ntabwo namutinyaga nka mabukwe, yari umukristo. Jajya niwe muntu wa mbere wampaye inka. Jajya yankundiraga abana, yahaye David inka, yirwaga duha inka buri munsi, uko yazaga ntiyaburicaga icyo aduha. Jajya yari umubyeyi utangaje, yagiraga urukundo rwinshi cyane. Gusa tuzamukumbura, sinzi, biragoye kugira ngo Jajya tumwibagirwe. Yuko kenshi yajyaga aza hano nkamusigira abana ndi mu kazi, akambwira atari ku iki gicuku cyawe cy'akazi, ariko yaba hari nkumva ndatekanye, nkumva ndishimye. Ntabwo nicyo navuga kuri Jajya. Hari byinshi yagiye ankorera mu buzima, hari byinshi yanyigishije mu buzima. Jajya yagiraga urukundo, nicyo kintu gikomeye, kandi ararudusigiye. Ndibaza yuko tuzagira ikirenge mu cye. Yari umuntu uzarwaye akibuka buri muntu wese, agashaka guhamagara buri muntu wese ngo yumve amakuru ye, agahamagara abuzukuru, abavandimwe. Ugasanga turapfa, nkamubwira ariko Jajya kuki uhamagara cyane? Akambwira ati mbakumbuye abana, bati hari abana mba naheruka. Ugasanga abana bakaza bakamusura kandi ukabona yishimye. Jajya rero mu bihe bye bya nyuma ntabwo twiye tumenya ko Jajya agiye gutaha, kuko ntabwo yarwaye bikomeye. Yararwaye indwara asanga ari pressure, ntabwo yigeze aremba, ku buryo yajyaga avuga ngo hari aho yataha. Nkamubwira ariko Jajya ibyo bintu noneho urabikurahe ko nzi kuri muzima, pressure ko izakira. Ntabwo twiye dutekereza ko Jajya yadusiga. Yaradutunguye kuko ajya gupfa bari mu musezerere mu gitondo ngo dutahe. Jajya yaradutunguye cyane, ntabwo twari tuzi ko ari butuvemo. Jajya namukoreye ibyo abantu bakorera ababyeyi, naramwuhagiye. Ntabwo nari umukazana mu buzima bwe, ko yemeye. Jajya twamuhagiraga, nabona hari David akamukarabija, twamukoreraga nk'ibyo. Twumvaga, sinzi ukuntu navuga Jajya. Rero kuba atuvuyemo agiye birakomeye kuri twe, ku bana ntabwo byoroshye, ariko yuko Imana ariko yabihisemo, ubwo nibwo bwari ubushake bwe. Hasigaye umunsi umwe Jajya ngo yitahire, twaraganiye turi kwa muganga, twuma tumuganiriza. Aratubwira ati ariko ati ngewe ati ndumva igihe cyo gutaha kigeze, ati mwamanura nkajya mu rugo, ati
nkaba ndiyo bakajya bavuga gutaha padami namubwira ati oya ntabwo wataha reka ubanze umare imiti. Ikintu gikomeye yajya yaratandukanyeho n'abandi bakecuru mu gihe cye cyose cyo kurwara puresha yanywaga imiti neza nta na rimwe yasibaga ikinini, yabaga azi amasaha, yabaga azi igihe yanywera imiti, ntabwo yajyaga abyibagirwa. Ubwenge bwe rero bwari memori yari itangaje. Turashima Imana ko aricyo gihe yajya yashimye ko ataha, ko imigambi yayo ntawe yayihagarika. Turashima Imana yuko yamuduhaye igihe cyose gishize kandi twabanye neza. Turashima Imana yuko yamuduhaye mu buzima bwacu. Rero Jajja asize benshi, asize abana, asize abuzukuru, asize abamukundaga, asize umuryango, ariko Jajja tuzahora tumuzirikana kandi tuzahora tumwibuka, tuzahora twibuka ineza ye n'urukundo rwe, tuzahora twibuka inama ze, tuzahora twibuka byinshi. Jajja hari umunsi umwe yigeze kumbwira ngo arashaka kunyitura, nari naramuhaye inka, yarampaye nogera ndamuha, arambwira ngo arashaka kunyitura. Hanyuma aza gufata amafaranga menshi iyo utatekereza ko umukecuru yagira, arayanyoherereza, arambwira ngo ibyo bintu nakoherereje rero ngo ni ibyawe. Ndebye muri envelope nsanga amafaranga menshi cyane, navuga se Jajja amafaranga yakuye hehe? Arambwira ati amafaranga rero, ati inka nashaka kuguha, ati nabonye atari nziza, ati ariko Darius afite inka, afite inyana ashaka kugurisha kandi inyana z'inzungu nziza, ati amafaranga uze kuyamuhaguye iyo nka, ati kandi amara kuyiguha, ati ndashaka ko uzayinyereka ukanyereka ko iyo nashaka ko aguha ariyo yaguhaye. Jajja rero yari umuntu udasanzwe. Urukundo rwe ni ukuri, Imana izadufashe tugere ikirenge mu cye. Gusa amagambo menshi yo kuvuga kuri Jajja uyu munsi biragoye, ariko Imana imutuza heza mu ijuru. Kandi ikindi kintu ushima Imana, Jajja ajya gusinzira twari turi kumwe twicaye kwa muganga, puresha irazamuka barayikaruma, arangije arasinzira, ariko asinzira tubona yuko yari adasinziriye neza, tukagira ngo ni ugusinzira kw'ibitotsi. Naho yari mu nzira agenda arasinzira, turavuga tuti Jajja noneho uyu munsi arasinziriye neza tumwihorere. Jajja yagiye nk'umukiranutsi, uko yasinziriye ni nako yagiye, ko twagiye tubonye serumu ihagaze tukagira ngo yanyeganyije ukuboko, bagiye kureba basanga Jajja birarangiye. Jajja yasinziriye nk'agahinja. Ndashima Imana rero ko yamwakiriye mu bwami bwayo. Ndashima Imana kubw'ubuzima bwe yabaye mu isi. Ndashima Imana kubw'ibyo byose, ubuzima bwa Jajja. Imana ishimwe. Ndabasuhuza mu izina rya Yesu. Nitwa Flora Muhumuza. Nijye mukazana w'uyu muryango mukuru. Ni iby'akababaro rero kubw'uyu mukecuru wadukuwemo. Yari inshuti yacu nk'abakazana be. Twari tumaranye imyaka ageye nawe, imyaka miremire igera muri 30 n'indi. Arashatse amfata, nsanga ari umubyeyi mwiza, amfata neza, nabyara akampemba, akancukiriza abana, narwara akansura. Yari umukecuru dukunda, yari umujyanama wacu, yambereye nka mama. Mu by'ukuri ni umukecuru watugiriraga neza, wabanaga natwe neza, wabaga udahari akabaririza amakuru yawe, waza akaza kugusura. Mu mbaraga nkeya yari afite, yabaga ari we yicaye, akabaza mbese bakwa Patrick baramutse bate, akaguhamagara mbese umeze ute. Mu by'ukuri yari umukecuru ukunda abantu, agakunda abuzukuru be.
nkanjye umwana wanjye yamuhaye inka, yagerageje kutwereka urukundo ruhagije, kuba hafi yacu. Rero mwihangane, yenda sinabasha kubivuga byose ngo mbirangize. Mwihangane kubw'uwo muvandimwe, kubw'umukecuru wacu wadukuwemo. Murakoze, Imana imuhe iruhuko ridashira. Ndashima Imana ishobosheje kugira ngo mvuge kuri uyu munsi wo guherekeza Mebo umukecuru wacu. Ndashima Imana yamurinze kuva ibihe byose avuka kugeza muri iyi minsi ataha. Imana yamugiriye neza, iramurinda, arabyara, arorora, arubaka. Rero ndashima Imana yamwihanganire ikamurinda. Rero ndashima namwe mwese mwarinze Mebo nk'umukecuru wacu, mukamurinda, mukamukorera ibyo abana bakwiriye gukorera ababyeyi. Ndagushima Darius, ndagushima Gakuba, ndagushima Nduhura, Yohana Mutsegazi na Godfrey. Mwese ndabashima cyane n'abafasha banyu kubwo kureberera uyu mukecuru wacu. Ariko turababaye kubwo kuba ntabwo tumuherekeje ngo tube dufatanyije twese, ntabwo byashobotse. Ariko ibishobotse ni ibyo, turabyihanganira, nta kundi twakora. Imana ibagirire neza, mwihangane, kandi nuko biba, igihe kiragera abantu bose bagataha. Ariko rero Imana ibagirire neza, mbafashe, mwihanganire mu Mana. Ariko turababaye cyane cyane cyane, abana banjye barababaye kuko udaherekeza nyirakuru wabo, natwe turababaye na Hope. Imana ibagirire neza. Amagambo yanjye nayo, inka ndaza kuyiha Godfrey. Amazina yanjye nitwa Mary Kembaga, nk'abandi nari umwuzukuru wa Jaja. Mama wanje ni umukobwa wa Jaja. Jaja rero kumuvugaho biragoye, mumbabarire hagati aho nshobora kuvangamo n'icyongereza, ariko ndagerageza mvuge. Kuvuga kuri Jaja ni ukuri biragoye. Jaja yatubereye nyogokuru mwiza cyane. Ndibuka bwa mbere mpura nawe, kubera mu myaka yanjye yo hasi ntabwo nari naragize amahirwe yo kumubona. Hanyuma nahuye nawe bwa mbere ndi nko muri primaire ya 4. She was so loving. Jaja yari intentional mu bintu. She was so intentional in her love. Yari urukundo rwe rwari kuri buri muntu wese. Ibintu byinshi niwe nyogokuru nagize amahirwe yo kubana nawe, nka experiencing that love ya nyogokuru. She had special dishes for grandchildren. Hari ukuntu wabaga, when you would visit, yabaga gufitiye akantu kari special, ukabona araguhamagaye ku ruhande, ukabona aguhaye, that special meal yaguproviding. Hari nka foods that have become my favorite food kubera Jaja yari afite ukuntu yabipreparingaga in a special way, akabiguha nyine, akabisavinga in a nice way, ukabikunda. She knew how to prepare that meal without oils, without what, ariko very delicious and very nice. For example, one of my favorite food, I will say it, I will not retain it, is cassava. And she knew how to exactly cook that cassava, not the way I have even never learned how to do it, the way she used to do it. She was the first person who in Savinze. She always did it for me. Ikindi ikivuguto kiri different from ikivuguto wagura hano mu mujyi, kiri different ikivuguto wanywa handi hantu. Then her welcoming nature. Jaja n'umuntu
nk'uko nabivuze yari intentional in her love. Yaduhamagaraga twese abuzukuru atari selective on who. Yabaga yaje hano i Kigali ugasanga afashe umwanya we aradutelefone umwe ku wundi, not once not twice. Nubwo waba uri busy akaguhamagara waza akaguserereza. She had jokes. She was a very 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 humorous person. Umva waba muri ruhande ugaseka. Uyu munsi turamwibuka n'amarira, ariko at the same time we want to celebrate her life. Turashaka kumuselebratinga kubera mu by'ukuri ubuzima bwe bwari bwuzuye urukundo. Abuzukuru bose yari atuzi, turi umuryango mugari, turi abuzukuru benshi, ariko you can imagine twese, it doesn't matter where you are, abari hanze, abari UK, abari mu Bugande, abari hehe, twese akaduhamagara kandi twese akadukipinga on her fingertips. So jewe rero as a person yari afite urukundo really special. Jaja nakuze mariage, she was there. Jaja nabyaye my first born. Jaja aza kumpemba, araza specifically aje kiramuzana, aza kumpemba no congratulatinga. Jaja ikintu cyose cyarabaga Jaja akaba hafi. Jaja yaba atashoboye kuzana hatangiye kugira intege nkeya akakipinga on phone akaduhamagara. Jaja akagutumaho umuntu. Jaja najagayo at my lower levels in secondary na nagiye kuba visitinga, ugasanga akaguhamagara ku ruhande akaguha pocket money. Man, Jaja she was just that. She was love itself. She was just full of joy. She was just full of humor. N'umuntu watwigishije icyambere tuzahora tumwibuka. Ugiye icyambere nzahora mwibuka mu by'ukuri n'urukundo. Yakundaga irrespective of anything. Yaragukundaga wamuhamagara utamuhamagara. She never ceased to call. Nubwo yaguhamagara kangahe ntumwitabe, nubwo utamusura yarakomezaga. Ntabwo yajyaga sinzi uko nabivuga, ntabwo yajyaga giving up. Nta ntege nke yagiraga mu rukundo pe. Byaba ngombwa akagusura, yaba atabishoboye on phone. Yes. So one of the things ikintu cyambere namwibukaho n'urukundo. Cyambere nicyo yarakitwigishije pe. I hope abuzukuru twese twamukora proud, twamugira proud by keeping on the love, keeping on the family togetherness. Ikindi yari family tie. Yari family tie yacu mu by'ukuri. Ntabwo yajyaga arobanura abana, abuzukuru, abo bashatse. Yari afite ukuntu abaserereza ugasanga yaba welcominze mu muryango. Then she had respect. Yari umuntu mukuru ariko ugasanga arubaha abantu bose, arubaha abo twashatse, ugasanga n'ibintu bitari nk'umugabo wanjye iyo twagendaga kumusura ugasanga yatwakiriye n'urukundo rwinshi n'abana n'abuzukuruza. So njyewe ndashaka kuvuga ko ubuzima bwa Jaja bwinshi bwaranzwe n'urukundo, hard working. Yabaga afite ibintu bye as a person. Then yabelivingaga cyane muri education. Jaja wasangaga aguzwe n'abuzukuru, ashaka ko batera imbere, ashaka ko biga, ari hard working, yifitiye ibintu bye akanaduserereza. What do you need? I give you. She was very hard working. So then she was muri make niwe wari nuza ya family yacu. Sinzi uko nabyize, niwe wari the center of our family. Twese niwe twahuriragaho, niwe twamenyaga ngo at least at the back of your mind ushaka gusheding off your stress uvuye hano mu mujyi, first point umuntu uri bugusetse uri bukuvane your stress ni Jaja. My greatest memories of her is nibyo ibya love. Twege nk'abuzukuru
ntabwo twakuraga imbere ye. We were always children, we were always babies. Iyo washakaga guteta, iyo washakaga kumva wabaye kuba muto nyine, kumva twebwe nyine imbere ye ntabwo twakuraga. Imbere ye twagumaga turi abana, imbere ye twagumaga turi aba babies. Wageraga akakubyinirira, wageraga ukajya na friends. Jaja ni umuntu ngiye kuzana colleagues, ngiye kuzana iki, akaba bagize, akaba arahari. She was always ready. Jaja ni umuntu wari clean, very clean. No mu gusaza ko yari clean, ahantu he environment ye ukayireba ukabona she's very clean. Jaja yari afite memory, yibukaga. Yari afite memory, maybe sinzi, ariko sindishobora ko hari abandi bantu bazagira iyo memory kugeza aho yarageze afite iyo very straight memory. Bigaragaza maybe intelligence yari afite. Yatwibukaga, akibuka details zacu zose, akibuka icyo wamubwiye mbere, maybe wowe wanakibagiwe akakwibutsa. So iyo memory nkayimukundira, nkakunda ko twibutsa ibintu, nkakunda ko agutelefona. The biggest thing that we'll miss is that having someone to follow you up, having someone, knowing that someone cares enough to call and find out how you are, knowing that someone truly cares from the bottom of her heart. That is one of the greatest memories that I'll have of her. So I'll miss her willingness to, I'll just miss her intentional and constant love in our lives. I'm sure her children, they feel the same. The gap will be, gap ya Jaja irreplaceable. Nukuri nta muntu wa feeling a gap. Asize virtue munini cyane. It is very hard kwisubiza hiyo virtue. It is very hard. Biragoye. Tuzakomeza. Ikintu na kwizeza Jaja nuko Jaja, we loved you. At some point we might have, because of sometimes distance and everything, maybe we may not have showed all the love that you showed us, but we loved you so much, Jaja, and we'll always do. Heavenly angels receive you. May God remember all the works that you have done, the love that you have showed the family, the sacrifices, the good memories. We'll keep them in our hearts, and you'll always be our Jaja. That for sure. Your memories will stay in our lives, your stories. We loved your stories. We loved your jokes. We'll miss them. Rest peacefully, Jaja, and be happy. Ndabashuhuje mwese abantu baje uyu munsi. Amazina nitwa Winfred Businge Kamuhangire. Ndi umwuzukuru wo muri uru rugo. Uyu munsi ni umunsi ukomeye cyane. Ni umunsi ubabaje, ariko Imana iraza kunshoboza. Numva umutima wanjye uri hasi cyane, ariko Imana iraza kumfasha. Ndashaka mvuge kuri Jaja, mvuga amateka ya Jaja, jewe nk'umwuzukuru ibyo muziho. Nzamwibukaho iki jewe nk'umwuzukuru we? Jaja nzamwibukaho kubera mumbabarire. Jaja nzamwibuka nk'umuntu wankunze. Jewe narerewe muri uru rugo kuva ndi umwana kugeza ngeze imyaka yo gutangira ishuri, babona kunyohereza iwacu. Uyu rero ni umukecuru wankunze cyane. Abantu bose baruta ubwinshi bavuga imyaka yanjye y'ubuto bambwira ibyo nakoraga, bambwira ko nari umwana w'umusazi cyane, narakubaganaga cyane bikabije. Ariko sinababeshya ko Jaja yigeze no kunkubita. Yego sinaburaga kumukorera amakosa, ariko yaranyihanganiraga nkuko muzi ibintu by'abakecuru n'abuzukuru babo. Jaja yarankunze cyane. Ni umuntu wajyaga umbwira ibintu byinshi, akangana ibintu byinshi, akambwira n'ibyabaye ntaravuka. Ni umuntu wankunze cyane, akanyisanzura, akambwira iby'iwacu, akambwira ibintu byose, yanganira gutuma kose bura ko nshatse kumubaza kose. Yambereye inshuti cyane, ndetse n'ikimenyimenyi yampaye n'inka. Ntanahari ndi hano mu Burayi, ampereza inka, arambwira ati ariko rero iyo nka uzaze uyitarure kandi unsure ntaraba gupfa nkurebe.
ndamubwira rero jya ibintu byo gupfa rwose ntukajye ubivuga, iyo ubivuze birantinyisha cyane, kandi urareba ibihe turimo, turi mu bihe bibi by'amayira, amayira yarafunzwe, ubwo rero jye ibyo bintu bivuze n'umutima wanjye urapapa. Noneho arambwira ati hangana, ati byose nibitungana ndashaka ngo uzaze. Ikiruta rero kumbabaza nuko ari ukugira ngo singize n'umugisha nibura wo kuza, nibura ngo mukore mu kiganza mushimire n'inka yanjye yampaye. Ariko ibyiza ndashima yuko jya yakijijwe, aratashye, ntabwo apfuye, arashaje, aratashye, arasaruwe nk'uko abantu bose bakiranutsi bose basarurwa. Ubwo ngubwo twese ni ugukora neza, tugakora neza imbere y'Imana kugira ngo tuzabone ubugingo budashira, dushobore kuzamubona, kubera yuko jya agiye mu ijuru. Icyo nicyo nshimira Imana cyane. Yabayeho, tuzamwibuka neza, tuzamwibuka nk'umukecuru w'amahoro, tuzamwibuka nk'umukecuru wadukunze, ariko mu by'umwihariko tuzamwibuka nk'umukecuru wagiye akijijwe kandi akaba yaragiye ahabera bajya. Icyo nicyo nshaka nshimira Imana. Ahandi murakoze cyane kuhaba, kandi mwarakoze cyane, kandi ndashaka nshimira ngo Darius n'abantu bose bamufashije kurwaza jya, mwarakoze cyane. Imana ijye bibuka, Imana ijye basubiriza aho mwakuye, mwarakoze, mwamubereye intwari. Ni ukuri jya apfuye nta gahinda afite, agiye nawe abishaka ko agenda, kubera yuko nyine iminsi ye nawe yayirebaga nyine ko iminsi ye irambye. Ariko anko warakoze cyane rwose kurwaza jya, kandi warakoze kumukunda, kumwitaho, buri gihe cyose akaba yagiye i Kigali kurwazwa, buri gihe cyose akaba yagiye i Kigali. Warakoze. Imana ijye kwibukira icyo gikorwa, n'abandi bose bagufashije, n'aba anko bose, mwese mwarakoze. Ahandi jya ndakwifuriza ikiruhuko kidashira. Ubwo ngubwo Imana mu gihe cyayo twese tuzongera tukubone. Nicyo nshimira Imana cyonyine. Yesu abagiriye neza, mugire umunsi mwiza. Imana ishimwe bene data, maraho ni amahoro. Amazina ni Musinguzi William. Mugire kwihangana ku bintu byababayeho, mwihangane, ibyo bibaho buri gihe, ariko mwihangane cyane. Uwo mucecuru makuru wanjye, nyabukuru wanjye, yaneteshaga, yamaye inka, mbega ntacyo navuga. Cyokora ubwo dufuro ibibaye birangiye, n'iyi ndwara ivuye mu gihugu, uzaze nzakwihera inka. Umucecuru wa Imana imuheze ikiruhuko cyiza, Imana ibahe mimera umugisha. Jaja nyine ndi umwuzukuru we, nitwa Kariza Davina, ndi umwuzukuru wa Jaja. Nizere ko ndi umwe mu bantu yakundaga cyane. Jaja ni umuntu w'ingenzi cyane mu buzima bwanjye, nubahaga, nakundaga. Amaze kuvuka ngiye bantwaye kumusura mu Mutara, ngezeyo amenya. Ubwo ngiye nkura twagiye tubana cyane, akazageza hano mu rugo kunsura, arwaye yaje kwivuza akaza kunsura. Ndabyibuka rimwe barimo kunsuka ku buryo namukundaga, njya mubaza ngo imvize ngo umusatsi, nanjye ndashaka kugira umusatsi w'umweru. Akaza barimo kunsuka, ariyogosha, arazima ngo bazinsukireho. Biranshimisha cyane. Jaja ni umuntu ajya guza niyo ataba afite iki, ariko yabona natsinze, yabona akoze ikintu cyiza akangurira. Ni umuntu twabanye hafi ubuzima bwanjye bwose, umuntu wambaye buri kintu cyose icyo nashakaga, icyo namusabaga yarakimaga, nta kintu yigeze anyima. njye mwuzukuru wa mbere
muri mu bantu ba mbere yahaye inka benshi bakazajya babinserereza ariko ndagukunda ndamukunda cyane azaruhukire mu mahoro ahari kandi ndizera ko yagiye mu ijoro aho ari nyine tuzahurirayo ariko nibyo nizera kandi ndagukunda cyane aho uri hose. Ikindi kintu Jaja ejo bundi turi kumwe ni umuntu washakaga ahantu n'ubundi hose. Ubushize aza ndi ku ishuri nubwo atari ameze neza rwose niwe muntu wasabye ko yaza kunsura ku ishuri ariko nyine sibyaza gushoboka ataha mbere yaho. Yose icyo namubwira ni uko ndamukunda cyane kandi aruhukiye amahoro. Nitwa Ineza Dorcas. Umubyeyi wapfuye yari grandma wanjye kandi nyine icyo nashaka kumubwira mbere yuko apfa nyine Jaja yari umuntu uzi gucira imigani akagutetesha akakubwira ibintu byabaye kera akakubwira amateka. Jaja yari umuntu ukunda abantu cyane kandi nanjye naramukundaga cyane kandi nyine ndamukumbuye kandi nyine I hope one day tuzahurana mu ijoro. My name is Davis. All of you know me. Jaja was a good parent. We loved her. She did a lot of good deeds. God, we thank her for the good deeds she has done. And sometime we hope to see her again because her life is in the hands of you. And one day I hope I will meet her. And may she rest in peace. Yesu ashimwe. Turashima Imana gitondo cy'uyu munsi. Dushimye Imana kubw'umubyeyi wacu. Imana yemeye ko igihe nk'icyo ataha. Nje ubivuga ni umubyeyi wanjye yari nyirabukwe wa murumuna wanjye ariko igitangaje yadufataga nk'aho twese turi abana be. Ntacyo na kimwe yakoraga murumuna wacu twebwe atadukorera. Tuzahora tumwibuka. Yari afite urukundo rwinshi, yari afite urugwiro rwinshi. Watinda kuza kumusuhuza akakubaza, yadutelefonaga. Ariko igitangaje mu burwayi bwe twari tuzi ko azakira, twizeraga ko azakira. Twamusuye kenshi kwa muganga ariko twari tuzi ko azakira. Uyu munsi rero icyo twavuga tuzamwibukiraho ni byinshi ariko ibyo dushobora kwibuka ku mubyeyi wacu igihe yabaga yaje, igihe yabaga yadusuye, yamenyaga buri wese ameze gute, yatubazaga abana bacu, buri mwana wanjye wese amuzi mu mazina, akakubaza ati se ageze mu wa kangahe. Jaja tuzahora tumwibuka, yadukundaga. Jaja iyo yagavuye mu ntara yaje mu mujyi yenda ari muzima cyangwa se arwaye akaza adupfunyikiye. Jaja yajyaga aguhamagara akakujyana mu cyumba ngo akira ibyo nakuzaniye, akibwa ko turi abana be akatuzirikana. Ni byinshi twamuvugaho uyu munsi, nuko umutima babitemera ariko ni byinshi twamuvugaho. Icyo nakora nakongera kwibuka ni ubutwari bwe. Jaja yari umunyembaraga. Jaja yarashaje ariko ku bwonko buri ku gihe. Twabishimira Imana. Rimwe twize kumuvana hano tugiye mu rugo tumucyuye, tugenda ndi kumwe na Brazil Marete, tutari kumwe na Padevina. Tugenda dufite kugera Nyagatare tukagaruka mu mujyi saa 7. Turamwihutisha. Igitangaje ko Jaja yafataga umuntu nk'umwana we. Turagenda tugeze mo hagati abati muhagare mbabwire. Jaja yatubwiye ati ntago ndi bumanuke epfo ntafite icyo nshyira abuzukuru.
ni muhagarara aho tubanze dushopinge. Turahagarara ajya kugura abuzukuru be, turahagarara ajya aradutegeka, aragenda agura ibyo ari gushyira abana, nkavuga se ko ari kare, ko ari mu gitondo, ariko arabagurira. Tugezeyo bose baraza, buri muntu aza ajya araje amuha, ndareba ndavuga ngo byari bikwiye, shima Imana. Rero ntituzamwibagirwa nk'umubyeyi. Twize tumusura rimwe ari hano arwaye, mama Davina yagiye safari, tubangongera mama nyine tuze tumube hafi, aduha amakuru menshi, ariko icy'ingenzi yatubwiye aterega muri abana banjye, arambwira ati ndabakunda. Arongera aratubwira aterega ati nuko nshaje, iyo atari gusaza ibishoboka mwakabikoze. Ndashima Imana yakoresheje Padavina akamujyana kwa muganga bishoboka. Ndashima Imana yakoresheje More akamuraraho umunsi ku wundi. Umunsi umwe nateruye Jajja, numva amaguru ye y'epfo ntago ya supportinga ngo ajye hejuru, menya ko Jajja ananiwe. Jajja yaragifite ku bwonko hazima. Jajja ntabwo yarafite ubwoba bwo gusaza, bamureke nitahire. Yavuga ati mumanure ntahe mu rugo hama nitahire. Aho yajyaga yahabonaga. Ndashima Imana ko imuzi. Ndashima Imana yemeye ko umunsi umwe tumanuka tukajyayo ku rusengero iwabo, tukabasha gushima Imana turi kumwe nawe. Uwo munsi twashimaga Imana. Uwo munsi Mary niwe wari wigishije. Jajja turuka hirya n'ikibando, aza yinjira mu church, arimo kwinjira Mary avuga ngo haleluya, aravuga ngo turi ngo ashaje neza, ngo Imana izamuye gusaza nka Jajja ukuntu ashaje yinjira mu itorero ry'umwana we. Ibyo bihe twarabigize, twarishimye. Jajja twarasenganye kuwa gatanu, akaza akatubwira ibiri ku mutima we. Jajja tuzahora tumwibuka kandi tuzahora tumuzirikana. Uwiteka muri iruhuko ridashira ibihe byose. Banyita Umurungi Mary, abandi sister wa mama Davina. Icyo navuga kuri Jajja, yatubereye umubyeyi, yarabitweretse impande zose. Ntago geze avuga ko turaba ku ruhande, yadufashe nk'abana be, twari abakazana be natwe, abitubwiraga buri munsi. Kuvuga amagambo kuri uyu munsi ntago byoroshye, ariko icyo navuga nuko Jajja tuzagukumbura ibihe byose. Twagiranye ibihe byiza nawe, mu bihe bye bya nyuma twaramusuye, twabanye nawe kwa muganga. Umunsi we wa nyuma turi mu bitaro yaragerageje, Jajja icara umwanya munini, biradutangaza. Ngira ngo yadusezeragaho, tumukarabisha ibirenge, tugerageza kumuha icyayi, anywa gake cyane ariko kiragaruka. Jajja agiye ari intwari, ntago yigeze atwereka ko ananiwe cyane, ariko Imana ifite ibanga. Igihe cyari kiriya, dushimye Imana ko Jajja agiye nk'umugabo, yarasinziriye, asinzira neza. Imana yo mu ijuru imuhe iruhuko ridashira. Murakoze. Ntabwo byinshi dufite ko tuzahora tumwibuka. Adusigiye intego ebyiri, adusigiye gukundana hagati yacu. Jajja umunsi umwe yabwiye Padavina ngo kugira ngo amwiture inka ye ngo azayihe njyewe. Jajja yabibaga urukundo hagati yacu. Rero nta kintu navuga uretse kuvuga ngo Imana imuhe iruhuko ridashira. Njye wavuganaga namwe, ntago ndi mu bana be, nta nubwo ndi mu buzukuru, ahubwo ndi sister umukazana we mama Davina, ariko Jajja nanjye ari umubyeyi wanjye. Murakoze rero, Imana ibahe umugisha. Amasezerano yose uko Imana yatanga yakomejwe n'amaraso y'umwami wacu Yesu. Isi ntizabaho, ijuru rikabaho, uwizera azabona ayo masezerano. Dukora nk'Aburahamu, ubura amaso yawe, wari inyenyeri wizeye amasezerano